Rugaju na Lorenzo, Yes, boss. nk'abantu b'inshuti, reka mbagire inama rwose, kandi noneho mu nyumve. Mwarongoye mukagira abana, mukagira umuryango. Bibatwaye. Ndi excuse, 2022 nashatse kurongora, ubukwe burapfa. Wowe? Bwajemo abantu batambitse ini. Nabuze uwo ndongora njye, niwe excuse. Oya, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Nicyo kibazo mfite. N'ubu ngiye kwifatira umwana, ntubona ko turangira akazi? Ngiye gufata umwana wanjye mujyanye muri Action. Abandi bana sha. Muri Action College barimo barigisha abana muri vacances, turimo turabigisha indimi, abandi bana barimo bariga iby'umuco nyarwanda, abana bakiga siyanse, abana bakiga kompiyuta, ibintu bimeze neza cyane. Ntibihenze se ubu? Igiciro nk'icy'umuneke. Oya. Nakurahiye. None se Kandi byiga umwanya mutoya bigahita Reka birangira. reka. Icyo mbaza, icyo mbaza. Mu gitondo. Kwizera. Umwana urangije segonderi uyu mwaka, utegereje ikizamini cya leta ko amanota asohoka, ni iki yaba arimo kwifasha muri Action College ku buryo amanota nasohoka azaba atarasohoka? Ibintu bibiri byihutirwa, ibintu bibiri byihutirwa. Buriya kuba uri umunyeshuri wiga nko muri kaminuza, ugahamagara iwanyu bavuga ngo nimunyohereze 5000, ngo nakeneye, bimeze gutya, ni urubuga, ni ubuswa. Nyaruka muri Action College ube wigamo indimi gabo, urwanya ikintu bita language proficiency, yaba ari IELTS, DELF. Ushobora kuzabona agasquashi ko hanze bikakugonga. Certificate. Bikakugonga. Icyo gihe y'indimi. uhita unabijyanana no kwiga imodoka, permis na provisoire no gukora rimwe. Ku buryo uzajya muri kaminuza Ujya muri ushobora kaminuza gukata kebo. kata kebo. Atinze mu banyamashuri. None se nk'umuntu ubwo utari umunyamashuri wenda hari imyuga se ku buryo Ah, kwigira imyuga? wewe, mécanique, ubudozi, Ububarista, guteka, gukora ikawa. culinary arts. Gukora ikawa. Abakobwa bikundira ibintu bya model na fashion, uzi Kudoda. iyo wize kudoda muri Action, uzi ibintu by'aba makeup artist. Ibyo bintu njye ntekereza ko Action ishobora kubihemba. Aho se kuki badashyira ama discount ubundi? Action Why? kandi yarasize igabanyirizwa rya 30%. Ako none yarabeshya, ibyo bintu numva bishoboka. 30% nanjye nabyumvise ngo biriho. Nta na rimwe. Icyo ushaka kwiga cyose, Nibyo. igabanyizwa rya 30%. Wowe upfa kutayoba ngo uyobere muri twa dushuri twitiriye Action. Ah, oya, oya. Ntuyobe ujye muri Action Aya College mashuri ya ntabwo ari nyayo. valide. Ubanza Iyi urebe. tuvuga, iyi Action College ya nyayo, ubanza urebe ko ari Action College. nusanga ariho igabanyizwa rya 30%, bum. Uzi ikintu ngiye gukora? Ntari nabura iriya provisoire yanjye itari yata agaciro, ngiye gushakiraho permis kuko bagabanyije 30%. Naho kandi. Ibintu bigende neza. Direct. Ewa. Gana Action niba ushaka kwiga indimi, gana Action ushaka kuba umusereni, gana Action.